Ibyinguto baba batwaye ikofi y'umusaza ariyo yari irimo nyine ducitswe kutugeza niki ubwo nawe urumva icyabaye nyine nta modoka dufite. I don't wanna lose that. Oh yeah. I don't wanna make you cry. Oh yeah. I don't wanna lose you, darling. Yeah. Kandi nyine ubona kamasaha yagiye mwavuye nyabugogo n'amaguru mpaka nahariya mu myembe urura. I know you love those color. May I love like a loving angel. Yeah. When I see your body, gotta see myself. If you touch somebody, got pain. I remember one day, gotta you kissing me. I would have taken money who nearly. They don't listen what you're saying. Ushaka kwambara neza ukaberwa. Ushaka kugaragara neza muri rubanda. Ukaba warabuze uko wabigenza. Igisubizo ni kimwe. Hamagara 0787 77 573 0 uvugane na Puzzle Designer. Ntugire ikibazo cyaho uherereye bikugeraho mu mahoro kandi ku gihe. Yambaye ikaze kuri Power TV Show ni Puzzle Designer young presenter in the country in Power TV Show. Right now twakiriye abatumirwa bashyashya. Meze bite bro? Ewana meze neza kabisa. Tuguhaye ikaze kuri Power TV Show. Murakoze cyane nanjye nishimiye kuhagera. Witwa? Amazina y'ababyeyi. Ufite uburyo wivuga? Yeah. Hey, punt. Dawali, Wally, I'm in the wind as a psycho. Hey, they say that she can't love me, so don't be. My life is not a curse, and if you allow me to wear it, gonna touch from my heart. I would never ever break your heart. Spend your love for me. You're the only one I want. Hey, you don't know how much I love you. I love you. I know they love you no more. Hey, I should have told you this girl. Your lips so hip, so funny. I'm not done. I'm gonna rest on the give me this love. Bali, like it, summer. Hey, golly, I love you. They love you. Who will you win? Anil Yego, Kukondo Muyego. 1999. 1999. Yeah, that's your name, man. Yeah, man. That's my name. Twagi, Twagi. Hey, to the bench. Ndabizi ko turi bench, yo. Turi bench, ndabizi ko turi bench yo. SBA, nindu zagutwara. I don't know. Hey, hey, go turi bench yo. Hey, my name is Anto. Anto. Yes. Anto. Anto gusa? Hey. Yeah. Anto. Ndiko manda uri bukomeze Anto nakandi. Oh yeah. Anto. Hey. Hey, yeah. Okay. Umeze fresh? Shout out to Mezenes. Hey, ngose? Hey, shout out. Cyane bimwe bya Kinyarwanda. Ni imbere cyane. Eh, ni neza. Si bimwe bya Kinyarwanda. Ni neza kabisa bya Kinyarwanda. Bya Kinyarwanda. Kinyarwanda man. Ni bya Kinyarwanda, ni bya Kizungu. Tuvuge bya Kizungu, tuvuge bya Kizungu. Cyase ni neza iyo umuntu arwaye, atarwaye ameze neza arimo. Wahuye n'utubazo se? Hari nabi. Hari nabi. Natubaza mwahuye natwe se? Twahuye natwe mwane. Twahuye natwe. Ariko twabyifashemo kigabo. Ngombwa ko mubyari inzozi kugira duhure byari inzozi. Mbega urugendo. Ndwanda rwo kugikana. No, niba ari kubera tubaza ngo bifite umuntu ndi kuyamba bwira muce mu kuryo mu gaca mu kumoso. Simane ntubizi umuntu afite ibibazo. Nyine umubwira ikintu cyo mubwiye se cyumva. Wanda ndahari hari guno mbabwiye mu manuke mwite muca mu kumoso. Mita numva wagiye mu kuryo. Ramutire byana ahantu iyo muhanda tuboneye turi. Kure. Eh, dutu tubyimagine nyine. Bitsabyari hatari mane kugera hano. Yageze gutabyise. Cyagenze nabi hajemo ubujura bwo kutwiba bisamba by'ingufu haryo bwo aya iby'inguta ni iby'inguta baba batwaye ikofi y'umusaza ariyo yari irimo nyine ducitswe kutugeza niki ubwo nawe urumva icyabaye nyine nta modoka dufite tafati mbese ari akaguru kaheze kerekana icyo kamaze turahakandagiye. Eh ariko kubera imana turahageze. Ako nari ibicyambere nuko duhuye. Icyambere nuko duhuye nacyo cyari kingenzi bindi byose ntacyo. Kiri kumbabaza wambwiye ko niwe bakoze mu mfuka. Kiri kumbabaza wasanga ari agapetikana kwibyo n'ukuntu urije. Wasanga ari agapeti. N'ukuntu urije. Haya. Ibazwa kubise nk'iryo cyo gikofe cyane. Mwana aragukosora.
Oya Anto, ibaze nkono mu type akubisaga peti. Hino hino ngumiye asanze ari kumukora mu mfuka. Cha. Nago ka habyuka. Yeah. Koma n'undi nikoma yose. Eh bya tari. Bakonuka kabye. Ase nanje ni ibintu nibajije. Mujama bakore mu mfuka mayo bro. Ibaze imigaya guhangaye gukora mu mfuka. Yabanje kugira ngo ni brag. Akira ati shaitara kuri moto tugenda nkamubwira rya bari kufi bayija. Reka tumanze twishyura mbere yuko tugira. Kuko nsinzuka. Hano hari harimo telefone. Ikufi iri inyuma zari kofe ebyiri yanjye ni zose ziri inyuma. Zose bazitwaye? Oya, batwaye uyu gusa. Batwaye irimo amafaranga. Niyo bafumbura. Nta mufuka nigirira tu. Eh, umuvandimwe nyine yantwaje tu ariko nyine. Icyo nshimye. Ubare mu makofe abiri batwara. Hari harimo ID yanjye. ID ni we. Ndiyanje gusa nyine nta kibazo aho gusa kubwa amahirwe uyu ureba nka kuri ayo wenda hari uzayibona tu ko ID ntaki nabazayimaza nawe yari umujura gusa ruke na amafaranga arayi reporting hari abakahita bayitambaho wenda ukazayibona haguma ubuzima eh ago hagirute haguma ubuzima iyo ufite ubuzima ibindi byose birashoboka niranga umuntu uzabona ndi amafaranga uzabona ndi ndi byose kabisa biraza Na akunda yidi. Yeah. Kubyakira mbese ntago ari byumva ariko neza. Eh. Naje nibyo byambaye utu mujamba ukuntu bakuye mu coffee mbona ari we bodyguard yanje. Na murabona. Ibaba yakoze. Ibaba yakoze. Ubanza gutekereza urugendo. Hamwe mu ndebe urugendo giye ugiye kumbira ngo nase byose. Ubanza gutekereza urugendo giye gukora. Kandi nyine ubona kamasaha yagiye. Mu mwavuye nyabugogo n'amaguru? Mpaka na hariya mu myembe ya urura. Eh, wewe sasa kubanga ni mu biti? Mu myembe. Mu myembe no kugera hano. Eh, mu rwinari. Mu rwinari. Ndi naho hirya. Ukata hirya. Hai bro, irenge. Kama nabantu bari kubarangira nabo ubwabo ngo. Bagiye ngo naho ingaho imbere. Ngo naho ingaho imbere. Ya numvira kumbwira imihanda nazi. Ireke ahubwo ngakoze kwihangana Eh yari hatari man Ongira wise abantu amazina fresh yari umuntu ushobora kuvuta ryumvishe fresh 1999 Dimwe n'amakenda 3 Yego Wowe ukitwa Anto Anto Ni group cyangwa buri muntu arimba kugitike Ni group No group muri sanga yitwa gute The Iris Iris Yeah The Iris. It uses the Iris. Imboni. Nice to meet you, Kaza man. Thank you, Kavis. Yeah. Wo uri mu raperi anto akabari wo wanto na nubundi. Eh, akant. Yeah. Kuse izina rya nako bikuri je guhura ni no kwantonara. Aya. Anto birasobanuye kisa. Anto. Yeah, Anto, izina ryavuye na ba friend tu. Nk'abantu nagize hafo, aho nyine ba friend banje ba hafi. Hari ukuntu umuntu akora ikintu. Akashaka ikintu A1 cy'abantu nyine kiri hafi tu. Nk'uko dushobora ni leta A, sibyo? Wende ibanza. Ashobora kuba harimo Amina gutyo. Nugasanga nyine ni izina ndi horizon eh kubera aba friend bagiyogera mu buzima aba abagore imbere cyane barakantu ka Amina avuze se umugore niwe yabanje ubundi nama ni yagiye afata ingombajwi cyangwa sinyajwi zitangira inshuti zo rero urumva imbere haje Amina Amina eh ahubwo Amina ya hari nabandi man ese ni yande Eh. Ni niyo mugabo. Ba byantsize. Wari niyo mugabo? Niyo mugabo Irdegar. Irdegar. Niyo mugabo Ir? Irdegar, amazina y'ababyeyi. Irdegar se ko. Irdegar ndiye mbiye gihugu. Nuruhe rurimo? Ni Italiyani. Eh. Nasanze ari iriya mu Baroma. Kwise yayize bro. Natembeye. Eh, ubwo umusaza arabyumva. Ubwo twageze kuri ta. Ta. No ta, ni batom. Batom. Tom. Tom. Tom.
Amaji de Black.
cyane nyine step by step umuntu akora gahoro gahoro mwaka umuntu yabona ibicaye agakora twamine rivaru byumva umuntu abona utwo turakadukora avuga ati studio imbere cyane urumva ni ahantu ubushyira mu by'ukuri wowe nta buryo buri finance ubona ariko uvuga uti wenda ni time bizacamo natwe rero nubwo turacyarwana mpaka mpaka ndagira noneho anto ariwe utubwira noneho kuri izo ndirimbo indirimbo mwakoze ya mbere yari yitwa gute ya indirimbo twakoze sangwageze ntebe hino gutya kugira indirimbo ntagajya babamira ntagajya babara ndabizi ya indirimbo twakoze bahitaga mu buzima yego niyo ndirimbo ya mbere mwasohoye twakoze tukujyanye indirimbo bita fie belle Fiebel niyo twakoze twakoranye n'umujama bita Besto. Hey, Besto ndagusuhuje. Fiebel atahakurikiraho indi bita Wa Munsi. Yego. Ndagira noneho muduhereze kuri imwe muri izo. Imwe muri kumva iri kugira. Iri kuza hafi. Let's go. Wa Munsi. Tumenyana yeah wa munsi tuvugana baby kuri nge nuzibagirana no kuri nge nuzibagirana no I don't wanna lose that oh yeah I don't wanna make you cry oh yeah I don't wanna lose you darling yeah ma Poupe 1999. Oh yeah, my love. Let me manifest what I told you that day. Sometimes I miss you, Quady. Though I love you a lot. I'm looks like a fool, of course, because you star my mind. You're the only place where I can rest. Daddy, where I say, I give you all my love, oh baby. I give you all my love, oh darling. One moon tea to menyana. Yeah. One moon tea. Tuvugana aiwe kuri nge nuzibagirana no kuri nge nuzibagirana oh no I don't wanna lose that oh yeah I don't wanna make you cry oh yeah I don't wanna lose you darling hey ma pupete mi ala kabedi Hey, yanibaza iyutahunda uwo nari kuba ndi we wowe mabaju emera mukunde we bimwe bidasanzwe emera mukunde te amo me amo I love you dai wase tapa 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 yeah yo yita wa munsi yeah iyo ina irimo zo mwakoze nazo mbere yego mbere iheruka niyo yanyu harya ubwo nibwo yabari akangahe ya bari ya 10 harimo namakoraboze mumaze gukubika indirimbo 10 mwatangiye 2015 harya eh 2015 2015 ugashize imyaka 6 6 nyine ari ukuntu nyine ubwo tugitatu niyo mpamvu ubwo bivuze ko buri mwaka se ngo mu mwaka mwe mukora indirimbo ingahe buri mwaka hari aho twari dukoramo nk'ebyiri ubwo ko n'undi mwaka ukarangira mudakoze undi mwaka se umwaka wabayeho ra ukurumva niba ari indirimbo 10 kandi tukaba tumaze imyaka 6 nyine wabivuze muri rusange n'amakorabo kuko hari all star turuhuka duheruka n'abandi batipe urumva shati turageragezwa ko dushobora all star ya hehe na all star atari abastari bo mu gihugu ubwo tuyita all star yo muri ako gace ni yako gace iyo za Kabuga za Muyumbu harya buri za niho mu rugo oya mu rugo ni hehe kavukiye ni Kanombe ariko ngo ndi kwibera hano hejuru za Ruyenzi. Okay, ariya wowe ubahe Anto? Ya, nje ndi hano Karuruma to. Karuruma. Okay, mu buryo bwo guhiga buri umwe abarahe n'undi arahe. Ya, tari kabisa dukubita inzu bipfunze. Ngo turebe ko
iyo mukara yawe ni yakozozanya ni yayo nese ubwo yobagiye guca makazina kandi ugira nshaka kuburyo nacha makazina kawe kugira ngo kavuge ngase ndavuga wani eh wani wani mvuge wani wani 99 wani ni kunda bencho mama nimeze bite wani meze neza Mr. Wani kabisa Mr. Wani kurije bya danje mana kora sporo ndazikora kubera ko ndazikunda ikintu cyose maze kubona ko utajya wongoza se Anto niwe ngubashira hakanyama azibeshya wowe tukumbirira kugira taye zose tukaba tukagira ubudasa ubwo utazakunda ibogare azakunda na maneke nuko niyo tugomba kugira n'imiziki y'urukundo n'iy'ubuzima tukagira ibintu byose stock yacu ikaba ipaki ku buryo umuntu ataza ngo atahe nta kintu ajyanye mwabyizeho mbese mwakoze inama ubwo se nko guhura biba bimeze gute kugira muhure umwe ari hano undi ari hariya kugira muhure biba bimeze gute guhura urumva amagana bitewe no guhiga ariko ntago ajya bigorana cyane kuko iyo akeneye na repetition telefone ziba zihari akenshi ndatubikorera kuri telefone tuba tumeze nk'aho turi kumwe ko ntabwo umunsi wakera tutavugane ntibibaho ni nk'aho tuba turi kumwe wenda kiba kitariho ni ukubona na visa vi ariko ubundi tuba turi kumwe cyane muri amuniga cyane imana byata ni ukubera imana kandi izakomeza ibidufashemo kuko twe nk'abantu tuzi amagurupe menshi imana yagiye abana kandi ku murongo yari n'amaniga byadanje bagatandukana tukaba dusaba imana yaduhuje wenda turi inshuti tutanazi ko wenda umwe aririmba cyangwa n'undi aririmba oya twahuye twese gutyo gusa ntabwo mwari mwigeze muturana hose byibuze twaturanye i Kanombe nabaga mu itunda aho ngo n'ubundi abamo busanzwe ariko twari abana nyine nta n'ibintu by'umuziki twari tuziranyeho cyane ahubwo twaratandukanye n'ubundi nyuma tuzakomeza guhura mu wa mbere Mwambere segonderi. Naho niho umuziki wese utangirira. Ariko numva n'ubundi twahuye nk'uko mwari ati ayo bite mani bite nisa umuziki n'ubundi dusanga twese. Ariko niyo mani yagiye tuvumbukamo dutangira gutyo mu wa mbere. Yatari twari inshuti imana izakomeza iretira inzira ubushuti bwacu bireke kuba mu muziki gusa kuko ni mu buzima busanzwe turafashanya cyane. Umuntu nzi umuntu wese uzi azi Anto. Yes ubwo niba uzi ko nzi utazi Anto ntabwo nzi ndetse ubwo Anto ubwo nko gutigita ibiceri gutigita ibiceri bwo kujya mu studio nyine bwo kujya studio life ya agomba kugura akakeshi kameze fresh agashati kagezweho urukumva ubwo n'utundi situation nyine umuntu atapfa kwinjiramo twose ugomba kutumenya ubira ubihuza gute buriya tu none na studio yayo itari itari no kukwinjiriza ubundi ibintu ukuntu biba bimeze ntabwo twavuga wenda ngo mu life ndimo sibyo nimbi sibyo ntabwo ari mbi pe nshobora gukora wenda ndi umunyeshuri yagiye kwiga agakorana n'umwarimu mwiza yabonyaga agaceri aragira tu arakumenya nuko bigenda biza nyine gake nimba wenda mugize ikiraga wenda gacyurizo demiri cyangwa ibyo 2020 byabonetse si birayi ibirayi umenya ukuntu uyajera to su muvandimwe nawe ntabwo aba yicaye ndabizi yegane ko mana umuziki ntago umuziki mbere na mbere ntago wakuruta gukunda cyambere no kukunda ubwo nyine urawukunda ariko nk'akazi kose ugomba kugakunda none ahantu umuziki utandukaniye n'ibindi bintu mvuze ko ari ikiyobyabwenge sinaba nibeshye noneho wowe ni cya kintu ushobora kwanga kubikora ubu ngubu ukazabikora ushaje utakibishoboye uricara nyine ukumva we bikurimo ndicara no muri classe muri exam ugahita uhindura igikopi 20 ako mwana bari ibyo abanyamiziki nanjye hari abaniga twagiye twigana nyine bakunda umuziki biba barimo nyine ukabona niyo wamubwira uti wahapi ubwo we ntabwo ucika intege w'abandi ubundi ugomba kudacika intege ibyo none we hari umupeti sikuru noneho yajyaga no kuri rasamburema akaririmba ntaribi bakamukubita bu ejo akazasubiraho agasubirayo kwereka kumva ni ibintu bimurimo tu mwese aba batipe bose bagafasha
cyangwa ubundi abiza kenshi tumenye umuntu hari gihe tutajya ngo yange indirimbo ya mbere ngo yahise twiga ariko akubwiye imiziki yakoze yakoze agahunika ahantu nyine byaranze ukawukora abantu bakawanguka wujugunya nyine ugakora abantu bakawanguka ukajya wiyumvira gusa ndikumva none mwatangiye kwinjirira abastari ntabwo bibagora kugira wenda muvugisha nk'umustari kuvuga uti twashaka collabo turabanda ground gutya na gutya ubwo iyo mwinjira nk'umustari ntabwo bijya bibagora nugupushinga tu nugupushinga ushyiramo imbaraga nyine iyo umwegereye ukabona afite umutima mwiza nta kuntu utamugira kandi ikintu kugira ngo ukigereho ni ugushyiramo imbaraga tu kugira ngo icyo kintu uze kuza kukibona ntabwo wajyazamo ibintu byo kubasaba nk'amafaranga keretse cyakora umuntu atabata amafaranga ni fireman aman nawe ntagariwe ntagariwe ni uko twe twahuriye nyine ahantu mu kirori ushaka kumwaka ifoto ariko ni umutipe bari kumwe tu arati shari muzane inyama ariko se bitabyaye nawe ndimo ndamwifotorezaho ni nyine umutipe nyine twaka umutuku ariko ntabwo ari fireman tu kuko ntekereza ko we n'ubundi ntabwo ari kubyanga twari turi muri no zimwe mu cyumba kimwe ariko n'ubundi byarangiye ifoto nyiriye narayifotoye rwose ari kuri stage njyana abandi nyibone ubwo nka Bushari cyangwa Logan nibo bantu watubwiye yuko mwamaze gukorana biri official indirimbo deja zarakozwe ya Bushari yo irarikodinze hanyuma ahubwo noza Logan we ntabwo yari yajya ariko tugomba kubikora nawe twarabyemeranyije ye mwarabyemeranyije ko azaba kubitanga support ni ukuvuga ngo ubungubu indirimbo noza ifite Bushari yatubwiye ko yashyizemo verse ugasigaje n'ubundi kujya kuyiduha tukayiha producer wacu nyine uri kudukorera ubundi ngoma bitanze umuzigo nanjye mfite amatsiko nyine yo kumenya ijwi ntabwo nari naryumva tu yayishyizemo ariko yambwiye yatubwiye ko byarangiye mpamvu dutegereje ntabwo urajya kuba producer ngo making sure yuko ijwi rye ririmo neza nuko mbizi ko atatubeshye mbese ubwo yakina natwe ubundi ari ukuntu nyine mani mani umuntu akubeshya bakavuga ati muntu ndashaka kundira uduceri none se papa muntu we yarya iki cyacu umuntu yavuze nk'aho mbikora abahungu nabo nanjye none umuntu ubikora ibintu nk'ibyo rero utari no muri babandi ba bagira ubundi utari bivuga ngo umutrapishi epfo kundi mani ukunda umuziki nyine akora abo muhura mani bakakugigira buriya hari nk'abo mugenda muhura mwavuga akavuga ati hehe njya ku ruhande wamwegera kakabari twajya kuririmba mu zakabuga kuri facebook dani nanone dani vumbi dani vumbi wamwegera tibabafite amabonsa ariko nyine baba barabiharaniye nawe ntago ababyanze tuko abantu bamwegera ahubwo nyine sha akuriya munsi narababaye imana mudukubita kandi karirimbo k'ubuzima ariyo mwambwiye mwaririmbyeho bwa mbere ya mbere na mbere yitwa y'urukundo ya mbere wambwiye ngo yitwa n'isi n'ubuzima mu buzima n'urukundo ahubwo y'ubuzima ubu nibwo turi kwinjira nyine muri sitiri y'ubuzima iyo ngiyo bazayumva n'isohoka na Bushari yitwa iyaba ni indirimbo ivuga ku muntu uwo ari we wese wabuze umubyeyi w'umumama ariko mu by'ukuri uwo muntu muri iki gihe akaba yishimye bavuga ati iyaba mama uwo ruhare nyine wakabaye wishimye ubwira nyine tuwo mubyeyi wawe umwibutse nyine ibintu mwagiye munyuranamo ariko n'ubundi tukaba warabinyuzemo nyuma y'uko wenda nagiye bikaza gucamo bushe kumwinjira harya ntabwo byo byabagoye ntabwo byatugoye cyane no mupropoze gute ndashimira papa of course byo wawe ni umutipe witwa nyine papa of course papa of course nari numvise uvuze ngo ndashimira papa of course yitwa papa of course uwo muntu ni umuntu witwa ko niwe waduhuje nawe ategura ibintu by'ibitaramo ndamusuhuje cyane ku rukundo yatweretse kandi n'ubundi akomeje kutwereka natwe ntabwo reka tuzatenguha abanyarwanda ndabizi neza ko ntabwo twahaga ku rwego twibagirwa kongera kurya niyo mpamvu tuzakomeza gukora mpaka okay let's go none ubwo izo mwakubise zose ni iz'urukundo iziri hanze z'urukundo ubwo nta kibazo none mu dukubite none iri hafi iri hafi
MYP. MYP, come your son. Yeah, I have a girl love there. There, if you are jungle, fashion a commando, career of gang, Urana Zehi. Yeah, Rihazahi, Nozopeho, the Iris, you know. Respect to all my gang zirunda, send to Mitquara Dominion here to Naniye, e music, Gukatira Naraniye. I still fight for all life and the go. Yeah, what if I meet Nijitangas? Yeah, Nijitangas, yeah. Akagache gatu, shagache kanya hiti. Oh. He beat it, is sweet in the body, he hiti. Hiti ma, hiti ma. Ubitanga nakonda. Nakonda. He musi na guhomba. Guhomba. Mbichiyama banga kunganya dushe. Hey, kukurata, sinafunga dushe. Yeah, yeah, yeah. Mana fasha gangsta zibone miracles. MYB, MYB, yeah. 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 Mana fasha gangsta zibone miracles. Zibone bitangaza. Yeah. Ubwo nimwe mwari muri kwivuga Imana ibafasha se? Yeah. Ari nima gang menshi. Tukana batatu walef. What if we meet ni gitangaza? Gitangaza bakize Bruce Melody. Ha biki turamutse duhuye nawe. Yeah. Nzi tubwo urumva biki. Ha ko kanere ngo bishi ngo ngo iki? What if I meet ni gitangaza? Yeah. Ni gitangaza. Ha biki. Turamutse duhuye ni gitangaza. Umva ha biki uhuye ni gitangaza. Kwese turi abanyamuziki. Zangaje kuno dongo kintu cyasohoka. Cyaba gitwe. Ubwo uri kuvuga guhura mu bundi buryo bw'imikoranire? Eh guhura ni ibintu nyine tuhari kuno bukunda umuntu. Zangaje kuno ufite uri umuhanzi hari abakuru muri bakuru bacu batubanjirije bafite nk'umuntu ukunda. Eh urumva rero nyine igitangaza imbere cyane ku mutima kandi. Urumva nyine nk'uwo muntu bavuga ati kumana wamankahura nawe. Namubona. Nuno bikavaho wenda kuba mu byukuri ntago nekereza ko mukunda wenda mu by'umuziki gusa. Eh twese life zacu ari abantu benshi zifasha tubizi. Ugasa kandi umuntu imufasha kubera ko haraho yamukoze. Kandi akenshi mukora ahantu. Hari ahantu giye yumva nyine bihuriye, giye bihuriye. Ari cyo wenda kenshi ndaduhura n'undi na bushare cyo twaganyaho cyane nawe hari ibintu byinshi bagiye dusanga duhuriye. Gusa nyine life yawe byange ko ntago ari wowe gusa. Kandi ibyo unyuramo ni wowe ni nawe ugomba kuzabivamo. Nimamba tutagomba no gushyira amaboko mu mifuka. Urumva nyine tunaho ngaho nyine mbivuga nakandi ka na vanze burya ka karere bwe nkura na zihi rihazahe. Ni bisekembo. Bisekembo. Rika makubwire narahize hari heza. Ongera bisubiramo mu misaka gutyo muri rwa rurimi rwa. Karere bwe nkura na zihi. Yeah. Rihazahe. Ongere translating ateno garu kare reka rebwengo nkubwire rana zehi narahize rihazahe hari heza akano bagatekereje gute kugucurika mbere sa nina ahuko muzanya mbaza kenshi byumva mu ndirimbo zacu cyane ni ndirimbo ushobora kuyumva ntago wenda ari ibitero byose ko bizabimeze ariko nako kana kazajya kaburama Eh hagomba kuzaka kubyo nyine ubicirikeze nibiki nyine ukugira cyo bitubudasa mu kintu kuko kubyo umuntu yumva indirimbo nyine akayibazaho cyane ariko nanone nyine yasoma kumva message ariko niyo tahita yumva message uwo mwanya ko n'uyu munsi indirimbo twumva za kera waragiye yumva cyase neza ngiza abatipe ariko ntuhite wumva message uwo mwanya kazagera ukayumva nyuma ati eh nibera shatse kuvuga gusa cyo koze ubuzima ni gutya nyine no gustruggleinga nkabitangiye kera yuko igiye kizagira mana igiye kizagira mu gafate tu ya kizagira kabisa antari kuri tonda cyane se ndi urambe cyangwa wani muvugi anto ameze gute se ameze neza bro anto mu myitwarire nyine vuna umuntu witonda mu myitwarire antoni abandi twebwe turi ibintu bibiri ndi extroverte we ni introverte
ane wa muntu utuje ariko none ntago ari igihe cyose ko sinzi mbonye turi kumwe nyine ari igihe dushyemo tugasamara urukora atitonze mane foto mane oya simbyise foto ariko nyine hari uburyo nyine umuntu ari kuganiramo akabona yuko atuje to aratuma umuntu utuje nawe ubwo nawe aramvugaho nombe anzo n'umuntu utuje uvuga makeya nyine ukunda amahoro yangu mwenye mshono kumemucha toa ki hangana aliku nziku nao nanzi ikajira harumu nono kureli china kakui horera kubela kazi kwa hala handa kutejei uwerero na agari kameza nini ukundiwe bibaye bila njanjaye wenda wala bila tanabi mgea kangre tichicha ambaba je nga chimele nga jikosora kwele kundu mbanati na kenshi wa chigona jikosora kuri njewe kuri ahandi abandi ndashobora kugorana ariko wenda bizi neza ko ikinambiye ambizi neza kugo kibangamye nawe muvuge mushira hanze wanise sha wani ni igisaza wa mubonye to ni umuntu ukunda gusabana na buri muntu wese ariko ni twese to ya kintu cya mbere ni urukundo tugira urukundo buri muntu wese ntabwo twaca ku muntu w'umuhutase ya ingeri zose pe tuzibonamo ariko nyine wani ahora nyine ahora n'ibyishimo yawe yababaye murakomeza mugaseka ariko aza kubikubwira nyuma wapfa kumenya ukuntu ateye uyu muja mama biragoye nkanjye umuzi ariko Nyo wan ngira noneho utubwira abantu wenda umaze gusohora indirimbo 10 ubu ngubu wenda hari ahantu ziri umuntu ya umuntu wenda uri kuvuga uti kandi indirimbo za abantu batipe kunzi bazimeze wenda yishimiye wenda kuno muririmba cyangwa n'ukuntu urapa akavuga uti rekangeho nje kuzireba yazibona gute indirimbo zacu no kwisonga kuri YouTube channel YouTube yacu ni The Iris Official mu magambo manini cyo kuko yandikamo kose watubona hari nta video twari twakora ubwo impamvu z'ubushobozi ariko nabyo kubera Imana turayishima ndabizi ko nabyo bizanga indiye kizagera mane nabyo bizaza kuko na audio twayikoze tutarabikekaga kuri YouTube yari yanditseho The Iris Official urazibona ko zigiye zikurikiranye hariho n'utuntu nyine tukiye tugiye turi muri studio twagiye tudupostinga batubona ya ni kuri YouTube bazisanga ku ma radio station ho ntabwo ari henshi twari twagira ariko turi kugerageza nshimira na Emarito tuba dufite n'icyo cyo gushimira kandi aracyabikara urumva tugira inama yo gutinyuka tukinjira bigenda bicamo nawe ndamushimiye cyane ndabizi neza ko uko imyaka izajya igenda yicuma n'abantu bazaba baturi hafi tubasabye kwihangana no gufashanya uko bishoboye naho imiziki nta kindi kintu tuzakora cyane nkayo cyane rwose ubu ngubu kuri YouTube ni kwandika The Iris Official umuntu agahita abona ingoma zanyu tuzibona rwose ni mwe muhita muzi imbere si hariho nk'amafoto yanyu ku buryo umuntu ahita abibabona cyane nitwe ndabizi neza nitwe tuzi imbere ko tumaze kubikora cyane twarabibonye nitwe tuzi imbere Let's go none tugiye kugenda noneho kuririmba kugira byibuze n'umuntu agira amatsiko no kuvuga uti indirimbo nyikunze imeze gutya ndagira akagira amatsiko yo kujya kwirira none yikoze muri studio ukuntu yabimeze Let's go Ngaho byina wine kure byina lombodo tubyine ma Dina Lombodo. This is a palais. Dina Lombodo. This is a palais. Dina Lombodo. Another dance. Yeah. Another dance. Yeah, take my hand, I'll move to party. Where are you from? I know you love music. Cock if you like me, beg me, dance for me. Hey, you know that only dance Iris beat, rappers beat, everybody put you in the sky right now. You gotta do what we do here. Your friends are like when dancing. DJ, turn up music, everybody make crap. You have a chance, we gotta make you dance all petty. Respect, my name, no shame, 199. Gab Dina Wire Kure Dina Lombodo Tubjine Mama Dina Lombodo This is a palais Dina Lombodo Another dance Yeah. Another dance
ne yuri mu birori nubundo rabyina vuze kubona na muntu wicara dubyine rombodo dubyine rombodo manuka shoki inyore dogi ngaho byina wirekure yitwa rombodo rombodo si rwa rurimi Anza bidisobanurire. Rombodo ni imbyino. Ni imbyino. Iyo mbyino se wayibyina bate? Uzayibona muri video. Iyo mbyino wayibyina bate Anza? Mbyino se. Ayuka tukazayireba muri video koko. Uzayireba muri video. Yitwa Rombodo? Ako ni yanyu cyashya na ndekekana iyo mbyino ndi kumva nana. N'ubundi niko bimeze. Dufite ubudasa. Mufite n'imbyino zanyu? Mukazita n'amazina yanyu? N'indirimbo zose. Rombodo dance. Rombodo dance. Ndaza kwicara nkandikiye ntunga ibite ngacurukura ndirimbo ni ibiki? Gacurukura twumve. Rombodo. Do? Ujya nase ngo domboro. Si domboro se? Ni domboro. Ariko ntago ari iriya y'indirimbo. Domboro ya sol. Ariko niyo twageze kugira nyine twashatse kugira ngo iyo mbyino tuyite ngo iki twese turi abahanze murahimba uravuga uti mbyino none turayibatije twe tuyise Rombodo bayibyina batariko bare y'intebe zikabyina abo uzayibona muri video kadutera amatsiko bajya kuri The Iris Official ingoma zanyu nyinshi baraza kuzihasanga ubu noneho turasoje sinzi ndahimba ari ikintu mwashaka kubwira abantu badukurikiye and then tugasoza njyewe ndabanza nshimire abantu bakomeje kutuba hafi muri uyu muziki wacu ndashimira Bushari umwanya we nshimire Rogan nshimire n'inshuti zacu muri rusange mbasaba gukomeza kudufasha uko dushoboye nyine tugira ngo dukore tugere kure n'amasengesho urumva of course abakenewe n'ibyo ngibyo abanyarwanda dusigaye dukora imiziki myiza rero binameze neza ntabwo wajya gushaka umuziki wo hanze usize uwo mu Rwanda ubwo ntabwo sinzi uko waba umeze kabisa nagira wenda ikintu ubwira abantu reka manze mbashimire mwebwe ubwanyu mwakoze cyane aha mwakuw'Imana ihongere nshimira n'abandi bose muri rusange ndashimira inshuti abavandimwe badahwema kutugirira ibyiza tu yego ndabashimira cyane kandi bakomeze badushyigikire natwe dupushinga tujya mbere si byose mbwira na magi ngo turaje inde amagi natina turaje nabo baba muri gupanga ibikorwa se nabo tubwira tubishaka kuba kugira ngo tubagereho twumve twumve niba hari ibintu gishobora kuvamo na Evi Kick Evi man Evi respect kabisa respect njye ntayo muhaye ntayo muhaye sibe dufitanye beef buriya uhira beef se mwitanye iye beef Rombodo reka tujye kubivugaho cyane tuzabanza tumuvugishe Evi niwanga niwanga uzareke twumvike tuzabivugaho n'ikindi gihe nta kibazo hano ni ikaze muhaye karibu n'ikindi gice cyo cyose nyine tujya tuvugana dupange igihe mufite nk'agakuru gashyashya abantu tubibamenyeshe n'abatabibonye babibone and then ibintu bimere fresh man mwakoze kuza bro mudukubita akantu ka nyuma nyine noneho dusoze kamye sera reka ahubwo umuntu abari kureba byabaye byinshi se tujye kuri Fiebele Fiebele ako nanyine nayibagiwe kandi izina ryo ryangiye mu ma Fiebele Fiebele ni ndazanye igitekerezo cy'iyo ndirimbo ariko iyo ndirimbo iryo zina tugenda kuri iryo zina gusa Fiebele Fiebele ni besto ni besto sinzi izina twari dufite twagombaga kuyita tuduhuye rero nawe ahita abihindura yaba twe tuyise gutya murabyumva gute kuko twe tugiye kujyana mu kirori zabyumva hano
Eh niko ni best wabizanye. Okay twagi umugiza mu rega kibari nk'umwe muri mu twagi na. Eh man shi. Twagi man. Shinile bote clover like me babe. My belle, my belle. Oh yakuma ngufite biramagije. My belle, my belle. Ninge saiza kunda ibyo ndabizi. My belle. Ma belle, urumutima se mashaka be. Bafite indwara sinzigera musiga. I never said for you. Black, white, white and blue. I know you love those color. May I love love like I love an angel. Yeah, yeah, yeah. When I see your body, gotta see myself. If you touch somebody, got pain. I remember one day, God, you kissed me. I would have taken my air hole nearly. They don't listen to what you're saying. Let deal with love. Who miss light love? No one. Enemies break out. Woo. Don't even think about us. Yeah. I see the truth in your words. Babe, kuba naragukunze suko zwi nga shadipu. Gusa narakubonye disengo hakaribu. She don't want money. Color her honey. Her hair is like a wall of mountain sheep. Yeah. Fille belle. Fille belle. So, ne? Umukobwa mwiza of course. Umukobwa mwiza. Yeah. Mwakoze cyane ni Don't forget to subscribe. Pow.